Je me lave les mains. Je me lave les mains. Bonjour, soyez bienvenus sur Smartness Maui TV. Maintenant, nous allons étudier les verbes pronominaux. Tugiye kwiga rero inshinga icyo bita inshinga les verbes pronominaux. Ni inshinga nubwo hano tutagamije kwibanda ku gisobanuro, ariko mu by'ukuri ni inshinga zivuga igikorwa ariko kikwerekezaho. Ni uburyo bwinshi tuzabisobanura bitewe n'inshinga iyo ariyo, bitewe n'interuro yakoreshejwemo, ariko ubundi les verbes pronominaux muri rusange ni inshinga zivuga ko igikorwa cyakorewe kuri wowe ubwawe. Izo nshinga rero urugero natanga, par exemple les verbes laver ubundi ni ukoza, par exemple laver les vaisselles, koza amasahane, ariko iyo tuvuze se laver ni ukwiyoza. Se laver les mains ni ukwiyoza intoki. Se laver le corps ni ukwiyoza umubiri wose n'ahandi hose. Se laver muri rusange ni ukwiyoza. Izi nshinga rero ngiye kubanza ntange urutonde rwazo inkeya zikunda gukoreshwa, ndabaha nkeya cyane, hanyuma iyi notion nitumara kuyifata y'uburyo zitondagurwa nzazigarukeho noneho imwe ku yindi, igisobanuro ku kindi. Intego igamijwe hano ni ukugira ngo tumenye ese les verbes pronominaux zitondagurwa gute au présent. Ese wowe uzabwirwa n'iki niba verbe iri pronominaux? Verbe pronominaux uzabwirwa nuko mbere na mbere itangirwa na se laver, se promener, kwitembereza cyangwa se kwitemberera. Ubundi promener ni ugutembera, se promener ni ukwitembereza ari wowe urimo kwikoreraho igikorwa. Izi nshinga rero nubwo navuze ko ikigamijwe ari notion, ari isomo ry'ibanze kugira ngo tumenye kuzitondagura, hari naho uzasanga ari igikorwa kirimo gukorerwa ku bantu babiri. Exemple nk'iyo tuvuze se battre. Se battre ntabwo ari ukwikubita, ahubwo se battre ni ugukubitana, igikorwa ngirana. Se battre. Nous battons par exemple, ni ukuvuga ngo turarwana. Reka rero ntabatindiye twihute tubanze turebe urutonde rwazo. Ariko mbere na mbere mbibutsa ko rwose igihe cyose ugeze ku isomo ryacu ujye ukora like, ntukave ku isomo ryacu udakoze like. Niba utarakora subscribe kandi nabwo jya uyikora kugira ngo amasomo yacu ajya kugeraho ku gihe. Kora share, ibyiza by'undi ntibikuraho ibyawe. Uwo muntu numusangiza isomo ubizi neza ko akeneye isomo ry'igifaransa, uzaba umufashije kandi nta kintu uzaba uhombye mu buzima bwawe. Ibyiza by'undi ntibikuraho ibyawe. Reka rero twihute. Nk'uko rero twabivugaga, ukibona iyi nshinga yose itangirwa na se, uhita ubona ko ari verbe pronominaux. Reka mbanze mbasomere izi nshinga nzisobanure, mufatike hamwe mwandike ibisobanuro, hanyuma munasubiremo, noneho nyuma mbereke uburyo izi nshinga zitondagurwa ku buryo umenya kuzitondagura, cyangwa se wazajya ubonaho izi nshinga zitondaguriye ukamenya ko ari verbe pronominaux, ukamenya inshinga batondaguye iyo ariyo. Se reposer, urabona ko hariho ese. Se reposer ni ukwiruhukira cyangwa se kuruhuka. Se reposer, kuruhuka, mu kanya raje mbere kuko itondagurwa. Se demander, ubusanzwe ni ukubaza. Se demander ni ukwibaza. Se maquiller, ni ukwimakiya, bimwe by'abagore cyangwa se abakobwa bimwe bisiga mu maso hose, ku minwa n'ahandi hose. Se maquiller. Se battre ntabwo ari ukwikubita, ahubwo yo iyi iravuga igikorwa kiri reciproque. Nzinjira noneho mu gisobanuro, ubutanzinjiramo neza mu gusobanura inshinga ziri refresh, igikorwa cyagukoreho ubwawe, cyangwa se ziri reciproque, igikorwa cyakorewe umwe ku wundi. Se battre, gukubitana. Se parler ni ukwivugisha. Bijya bibaho ukajya ukabona umuntu mu nzira arimo kugenda yivugisha nubwo atari ibintu bisanzwe. Hari ubwo umunsi umwe nigeze guhura n'umuntu arimo kwivugisha, avuga ariko se kugenda wivugisha uri mu biki? Aravuga tereka dati buriya ngiye ndimo kwikoresha inama ngewe ubwanjye. Ubwo rero nawe iyo bavuze ngo se parler, hari abantu bajya bagenda bivugisha, ni ukwivugisha mu yandi magambo. Parler ni ukuvuga, se parler ni igikorwa kikwerekeyeho, ni ukwivugisha.
Se rassembler ni igikorwa kiri reciproque. Kimwe kirakorerwa ku kindi, kimwe kirasa n'ikindi. Se rassembler ni ugusa. Hari ubwo nk'umugani bavuga ngo le sel et le sucre se rassemblent. Umunyu n'isukari birasa, kimwe kirasa n'ikindi. Se rassembler. Se succéder ubundi ni ugukurikiraho. Se succéder ni umwe agatonda undi agakurikiraho, gutyo gukurikirana. Iyo abantu bari ku murongo ni urugero, umwe abakurikiye undi, undi akurikiye undi, undi akurikiye undi, bityo bityo. Se laver, kwiyuhagira. Laver ni kuhagira cyangwa se koza, biterwa na context wakoreshejemo. Se laver ni kwiyuhagira. Jeter ni ukujugunya. Se jeter ni ukwijugunya, mu yandi magambo ubwo ni ukwiyahura. Se jeter ni ukwiyahura. Se jeter dans une fleuve ni ukwiyahura mu ruzi. Se souvenir, kwibuka. Je me souviens, ndibutse. Se forcer ni kwihata, kwiyongeramo imbaraga wowe ubwawe ukihata. S'enfuir ni kwihungira, ibintu wabona bikaze ugakuramo akabi karenge ukihungira. S'entraîner ni ukwitoza. Entraîner ni ugutoza. S'entraîner ni wowe ubwawe ukaba urimo kwitoza. Se méfier ubundi ni ugusuzugura. Se méfier ni ukwisuzugura cyangwa se mu yandi magambo ni ukwiyoroshya. Se méfier. Se nourrir ni ukwigaburira, kwitunga. Nourrir ni ugutunga, kugaburira se, buriya no konsa babyita nourrir. Mais se nourrir ni ukwigaburira, igikorwa kiba kikwerekeyeho. Se passer ni ugusiga cyangwa se ni uguhereza. Se passer ni ukwihereza. Ushobora kuba urimo gukina umupira, ukanaga umupira imbere yawe, ugakubita umupira imbere ukagenda usangayo. Icyo gihe dukoresha se passer, uba wihereje umupira. Se passer. Mu by'ukuri izi nshinga ntago kuzitondagura bikomeye, ni ibisanzwe. Nk'uko inshinga ibisanzwe itondagurwa imisozo iguma ari ya yindi muri present, ariko ikintu kiyongeramo ngiye gutanga ingero, murahita mubona ikintu kiyongeramo aricyo kigaragaza yuko icyo gikorwa kikwerekeyeho. Exemple, verbe se reposer. Se reposer. Mu by'ukuri murabona ko c'est un verbe du premier groupe parce que se termine par er. Ni inshinga yo mu cyiciro cya mbere kubera ko iherwa na er. Ntago rero birakuraho imisozo yayo ariyo es, ons, ez, ent, ariko tukongeramo utu tugambo me, te, se, nous, vous, se. Ariho yo mpamvu ugiye kuvuga je me repose, tu te reposes, il se repose, nous nous reposons, vous vous reposez, il se repose. Ndiruhukira, uriruhukira, ariruhukira, turiruhukira, muriruhukira, bariruhukira. Et puis pour le verbe se laver, kwiyuhagira. Je me lave, tu te laves, il se lave, nous nous lavons, vous vous lavez, il se lave. Ndiyuhagira, uriyuhagira, ariyuhagira, turiyuhagira, muriyuhagira, bariyuhagira. Murabona ko ni igikorwa gikorerwa kuri wowe nyiracyo. Je me lave. Utu tugambo rero tugenda tujya inyuma ya pronom personnel je, me, ti, te, gutyo gutyo. Imisozo murabona ko yakomeje ari yindi ntago yahindutse. Izi nshinga rero zose ni ukuzitondagurwa. Wenda reka mve ku nshinga zo mu cyiciro cya mbere njye ku nshinga yo mu cyiciro cya gatatu, mvugire verbe se souvenir. Se souvenir murabona ifite imisozo nk'iya verbe venir, binatondagurwa kimwe mu buryo bw'inyuma nta gihinduka. Ariyo mpamvu mvuga je me souviens, tu te souviens, il se souvient, nous nous souvenons, vous vous souvenez, ils se souviennent. Je me souviens, tu te souviens, il se souvient, nous nous souvenons, vous vous souvenez, ils se souviennent.
murabona ko rwose nta gihinduka usibye tuno tugambo mete tugenda twiyongeramo, ariko inyuma urabona ko bikomeza ari kwa kundi. Niyo mpamvu kuba twarabanje tukiga itondagura nshinga risanzwe, uyu munsi noneho tukaba tugeze kuri verbe pronomino, birahita byuzuzanya. Biragusaba kubanza kwiga itondagura nshinga risanzwe, wamara kurifata neza ukabona kwinjira muri zino verbe pronomino. Et puis pour le verbe se nourrir, c'est un verbe du deuxième groupe. Se nourrir ni inshinga yo mu cyiciro cya kabiri. Nta gihinduka rero inyuma, biratondagurwa nk'uko musanzwe mubitondagura. Ikiri buhinduke kubera ko ari verbe igikorwa kikwiyerekejeho, uzagira uti je me nourris, tu te nourris, il se nourrit, nous nous nourrissons, vous vous nourrissez, ils se nourrissent. Je me nourris, ndigaburira, tu te nourris, urigaburira cyangwa se uritunze, il se nourrit, aritunze cyangwa se arigaburira, nous nous nourrissons, turigaburira, vous vous nourrissez, ils se nourrissent. Birasaba gukora umwitozo. Izi nshinga nzabaha urutonde rwazo, noneho ukazitondagura gake gake ku muvuduko mukeya, warangiza noneho ugashyiraho umuvuduko wihuse. Ndakeka rwose buri wese hano arimo kubasha kubyumva. Mu kanya turakora imyitozo kugira ngo ndebe ko mwabyumvishe. Ndabaha imyitozo kugira ngo ndebe ko mwamenye gutondagura izi nshinga ziri pronomino. Exercice, imyitozo. Conjuguer les verbes pronominaux entre parenthèses. Tondagura inshinga ziri pronomino ziri mu dukubo. Ntago bisaba ko unasobanukirwa inshinga igisobanuro cyayo, birahagije yuko ubona uko inshinga ari pronomino, niyo waba utazi igisobanuro cy'interuro wayisobanura. Iyi myitozo mugiye kuyikora mwenyine, murafata ikayi mwandike, niturangiza noneho turakosorera hamwe turebe amanota mwabonye, ari nabwo ndaza kubasobanurira amagambo akomeye. C'est l'été indien. Je se promenais, entre parenthèses, tous les matins. C'est l'été indien. Je se promenais, entre parenthèses, tous les matins. Fais vite. 2. Est-ce que tu se douchais tout de suite? Est-ce que tu se douchais tout de suite? 3. Les élèves se moquaient quelquefois de ses professeurs. Les élèves se moquaient, entre parenthèses, quelquefois de ses professeurs. Fais vite. Mugire vuba, nababwiye ko atari ngombwa ko wumva n'igisobanuro cy'amagambo, nubwo nyuma ndaza kuyabasobanurira kugira ngo mwunguke inyungura amagambo nshya. Ariko izi verbe nubwo ari pronomino, niyo waba utazi igisobanuro cy'iyo nshinga wabasha kuyitondagura, wenda ugasigara urwana nacyo nyuma. 4. Nous se repentir, entre parenthèses, car nous avons chahuté un professeur aujourd'hui. Nous se repentir, entre parenthèses, car nous avons chahuté un professeur aujourd'hui. Vous s'occupez, entre parenthèses, de cuisine cette semaine. Vous s'occupez, entre parenthèses, cette cuisine cette semaine. 6. Cette dame se déplaçait souvent avec sa voiture personnelle. Cette dame se déplaçait, entre parenthèses, souvent avec sa voiture personnelle. 7. Les éléphants sont herbivores. Ils se nourrirent des végétaux. Les éléphants sont herbivores. Ils se nourrirent de végétaux. Généralement, je s'abstenir de porter un jugement trop hâtif. Généralement, je s'abstenir de porter un jugement trop hâtif. 9. Les chatons se blottirent contre leur mère. Les chatons se blottirent contre leur mère. 10.
Nous se rencontrons souvent au marché. Nous se rencontrons souvent au marché. Ndizera ko mwarangije gukosora. Niba utarangiza gukosora, kora stop ubanze ukosora aho wabyanditse ubone kureba ibisubizo. Tugiye gukosora rero tunabisobanura. Ntukajye wibagirwa gukora like, share, subscribe. Umugisha wundi ntukuraho uwawe. Niba usangije umuntu iri somo biba ari byiza. Hari abantu benshi ubwira gukora like rwose ukabona byabagoye, ukabona ibyo ntabwo biri mu muco wabo. Mugomba kubimenyera kuko n'ubundi muba mwiga ku buntu. Like, share, subscribe. Correction, ikosora. Ugiye kureba amanota wabonye. C'est l'été indien. Je me promène tous les matins. C'est l'été indien. Je me promène tous les matins. Été ni igihe cy'imicyo, igihe mbese izuba riba ririmo kuva. Murabona muri biriya bice byo mu mpera z'isi haba igihe haba hariho urubura, hariho imvura idahita, mbese urubura rwaragiye ahantu hose. Ariko uyu we aragira ati c'est l'été le matin. Je me promène, c'est l'été indien. Je me promène tous les matins. Ni igihe cy'imisusuruko, ni igihe cy'izuba. Buri gitondo nditemberera. Est-ce que tu te douches tout de suite? Est-ce que tu te douches tout de suite? Se doucher ni kwikorera dushe nyine, kwiyuhagira, kujya muri dushe. Est-ce que mbese urahita woga? Tout de suite ni immédiatement, ako kanya. Tout de suite bivuga ako kanya, aka kanya. Tout de suite, aka kanya, immédiatement, immediately. Est-ce que tu te douches tout de suite? Les élèves se moquent quelquefois de ces professeurs. Les élèves, abanyeshuri, se moquent. Se moquent ubundi ni ugukwena. Guha akaruru se, kuvugiriza induru. Les élèves se moquent quelquefois de ces professeurs. Abanyeshuri rimwe na rimwe, uyu mu professeri rimwe na rimwe bamuha urw'amenyo. Bamuha urw'amenyo. Les élèves se moquent quelquefois de ces professeurs. Nous nous répandons car nous avons chahuté un professeur aujourd'hui. Nous nous répandons, se repentir, ni kwimenyekanisha hose. Ubundi repentir ni ugukwira hose. Gukwira hose bashobora kuvuga bati icyorezo cyakwiriye ahantu hose. Icyorezo cyakwiriye ahantu hose. Se repentir ni ukwikwirakwiza ahantu hose. Twikwirakwije ahantu hose rero, car kuko nous avons chahuté un professeur aujourd'hui, kubera ko twitwaye nabi, twaderanje. Chahuté ni imyitwarire itari myiza ku muprofesseur. Chahuté un professeur, kubera ko twiyagize imyitwarire irwanya umuprofesseur. Twakwirakwiye, twamenyekanye ahantu hose. Nous nous répandons car nous avons chahuté un professeur aujourd'hui. Vous vous occupez de cuisine cette semaine. Iki cyumweru, vous vous occupez de cuisine. Mwebwe ubwanyu muribera mu gikoni, murokipa igikoni. Iki cyumweru nuvuga ngo muritekera kino cyumweru, nta wundi muntu uri bubasimbure, mu bwanyu ni mwebwe muri bubyikorere. Vous vous occupez de cuisine cette semaine. Cette dame se déplace souvent avec sa voiture personnelle. Cette dame, uyu mumama, uyu mudame, se déplace, agenda, yitwara, souvent, kenshi na kenshi, avec, hamwe n'imodoka ye, sa voiture personnelle. Hamwe n'imodoka ye bwite, personnelle ni ikintu cyawe bwite. Uyu mudamu yitwara n'imodoka kenshi na kenshi hamwe n'imodoka ye, mu modoka ye. Cette dame se déplace souvent avec sa voiture personnelle. Les éléphants sont herbivores. Ils se nourrissent de végétaux. Les éléphants, inzovu, sont ziri herbivores, indyabyatsi. Les animaux qui mangent les herbes, indyabyatsi, les herbes herbivores. Ils se nourrissent de végétaux. Zirya ibimera, des végétaux ni ibimera.
Les éléphants sont herbivores, ils se nourrissent de végétaux. Inzovu ni indyabyatsi zitunga cyangwa se zirya ibimera. Généralement, je m'abstiens de porter un jugement trop hâtif. Généralement, je m'abstiens de porter un jugement trop hâtif. Muri rusange, généralement, je m'abstiens. S'abstenir ni ukwiyima, kwirinda se no kwiyaka mu gifaransa babyita s'abstenir. Je m'abstiens nirinda de porter un jugement. Gufata icyemezo trop hâtif gihubutse. Hâtif kiri précoce, bivuga précoce kije mbere. Icyemezo kije mbere rero ubwo ni icyemezo mu yandi magambo gihubutse. Muri rusange nirinda gutanga icyemezo, gufata icyemezo gihubutse. Généralement, je m'abstiens de porter un jugement trop hâtif. Les chatons se protègent contre leur mère. Les chatons, ubundi ni utwana twimbwa, twipusi. Utwana twipusi ni utubwana, mu yandi magambo mu Kinyarwanda batwita mu Gifaransa les chatons. Les chatons, utubwana, utwana twimbwa. No, utwana twipusi. Les chatons se blottissent ni kwikubira, kwirundarunda ku kintu. Se blottir contre leur mère ni ukuvuga ngo utubwana twipusi twirundarunda kuri nyina. Twose tukayirundaho. Se blottir, kwizingazingira ku kintu. Les chatons se blottissent contre leur mère. Les chatons se blottissent contre leur mère. Nous nous rencontrons souvent au marché. Nous nous rencontrons souvent au marché. Se rencontrer. Nous nous rencontrons duhurira kenshi na kenshi ku isoko. Marché ni isoko. Duhurira kenshi na kenshi ku isoko. Nuvuga ngo uko agiye bagahura ni umwe ahura n'undi. Ni igikorwa kiri reciproque. Izi nshinga mbakanguriye kuzakurikira amasomo yandi nzaziteguraho kugira ngo mubashe kuzisobanukirwa neza birushijeho. Nous nous rencontrons souvent au marché. Ndizera ko inshinga zindi muzajya mubona namwe bwanyu muzajya murushaho kumenya kuzitondagura. Ndizera ko mwabashije gusobanukirwa iri somo, nta mutego wundi muzajya muhura nawo, kandi iri somo rizakomeza. Nyuma yo kubyandukura urasoma ibyo bisubizo cyane n'ijwi riranguruye, uraba wungukiyemo amagambo mashya, uraba umenye gutondagura inshinga, uraba umenye no kuvuga igifaransa. Ntibagirwe gukora like, share, subscribe, rwose ntimukajye mubyibagirwa. Merci de nous avoir suivis. À la prochaine occasion. Au revoir.